Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Ku kibazo umuvandimwe abaza ate se koko isengesho ry'umuntu wambaye imyenda irenze utumba mpore ntabwo ryakirwa imbere y'Imana n'umugore usenga ibirenge bidafunze. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Hadithi y'intumwa y'Imana igaragaza ko umuntu usenganye umwenda urenze utumba mpore isengesho rye ritakirwa. Iyo hadithi ni muri hadithi dhaifu, abamenyi batugaragariza ko itageze ku rwego rwo kuba umuntu yayubakiraho afata cyangwa se aca iteka runaka. Bityo hadithi ni dhaif, ifite ubudhaifu bukabije, ntabwo ikwiye gukoreshwa. Ariko hamwe n'ibyo ngibyo, ni icyaha gikomeye no mu byaha bikomeye kuba umuntu yakambara umwenda urenze ubumbampore, by'umwihariko iyo abyambaranye ubwibone. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama muri hadithi sahih nyinshi zitandukanye kuva ku ntumwa y'Imana, ariko muri zo imwe iravuga iti batatu ntago nyagasani azigera bavugisha wala yanzur ilayhim wala yuzakihim yawm alqiyama, ntago Imana izigera bavugisha, nta nubwo izigera bareba ijisho ry'impuhwe, nta nubwo nyagasani azigera abeza. Hanyuma musaba bazimwema abwira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam aravuga ati khabu wa khasiru wa man hum ya rasulullah, ati bafite igihombo kandi baranasebye. Hanyuma abo ni bande? Intumwa y'Imana irababwira iti musbir izaruhu, ni wa wundi wambara imyenda ye ikurura hasi cyangwa se irenze tumba mpore. Hanyuma walmanan, na wa wundi usebanya. Hanyuma na wa wundi munfiqu silatahu bihalfin kadhib, wa wundi utanga igicuruzwa cye agikurikiza indahiro z'ibinyoma. Abangaba bityo wa wundi ukurura imyambaro ye by'umwihariko iyo abikoranye ubwibone, uyu aba afite icyaha gikomeye, ariko isengesho rye rirakirwa imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma ku kijyanye n'umudamu ibirenge bigaragara, abamenyi bagaragaza ko nawe isengesho rye rirakirwa, ariko ibyiza kuri we ni uko abihisha. Hanyuma bamwe mu bamenyi bakabona ko ibirenge bitari mu bwambure, ko ntacyo bitwaye ko umugore yabigaragaza, ariko ibyiza nk'uko twabivuze, ibyiza ni uko yabihisha. Hanyuma akava hagati yo gutandukana kw'abamenyi akagira umutima utuje mu isengesho rye. Wallahu ta'ala alam.